Ese rube Karame. Niba ijoro ko twavuganye tujye na Rurangirwa ngo tuze kukureba. Nasanze nicaye mu nzu. Wari uhari ariko byari bitaraba. Kuki nagukubye? Nyine nanjye nicyo nibaza. Nagukubye ngo mutaza. Kugira ngo utica umupango wawe. Narayipanze. Wabirangije? Oya, byari bitaraba. Mbese rube wamufashije mana? Ngo? Buriya Mutoni wamwigondeye? Ese wumva nkubaza? Uragira ngo mbwire uko byagenze? Mana, njyewe ntabwo ndi kubikurura amazi. Nanjye n'inshuti yanjye mbwira ukuntu ufata umwanzuro wo gukora bya bintu. Oya, wenda uri kukubyishyiraho ariko njyewe ntuzi uri kumbeshya. Wenda uri kwanga wenda nk'abatipe wenda wafashe ukabishyura, uri kwanga kubashyiraho ibintu by'ubusuka batureka mbyiteze ariko ntabwo wabikora. Mwa murikodinga mwese. Ubu njye sinarikodinga, sindikodinga. Ese rube Karame. Bimarira ntabwo ukundagira ukodinga. Ubu ni ubuhamya. Rube njye mbwira nk'inshuti yawe mana, ibi bintu byabaye mwese mwari inshuti zanjye, ariko ibintu byabaye ntabwo twe turi kubyumva. Twumiwe. Basoma nkubwira. Njye mbwira detaye y'ikibazo ukuntu byageze kugira ngo nanahageze njyewe nabibonye ndumirwa. Icyo tugiye gutaha turahoberana. Kaje kazarabizi twaye gutaha njye. Gikazi wambara ugaceceka. Gikazi kuko umunsi umwe yari ahari. Uko byagenze bose ejo ku mugoroba atambitse mu mvura njya mu rugo. Nambara ntabwo ukundagira ukodinga. Ubu ni ubuhamya. Rube njye mbwira kuko imvura yagwaga. Hano mbabwira n'akantu ikote intambara n'ikote ntabwo tunanazi. Mwese muri kodinga ku kantu ndayibabwiye. Yego nta kibazo, ni urwibutso. Yego. Nkanambika nca ahantu. Kiribisi. Ndahima. Kiribisi. Kiribisi yewe. Akajiribisi gato. Bitambikira. Njya ku kazi. Ngezeyo mbaka ji ya Marita. Ndanayishyura. Ishyura kuri telefone apana kuki. Kuko imvura yagwaga. Hano mbabwira n'akantu ikote intambara n'ikote ntabwo tunanazi. Nicara mu gikari. Icyari kirimo ndani. Ibyuma nabicyashije rero ku manywa. Ikindi cyuma kirimo ndani. Ndakumva. Umugoroba nari maze kubona ko mu mutwe wanjye byari byicanze. Ntekereza gukora iriya nyine. Ntabwo byamfashe. Namubwiye ngo ngiye kukwandika akantu. Ntereye. Ntabwo ndi. Nkora ku musatsi musubiza inyuma neza areba hirya. Yakoze icyuma cyanjye kiba gityaye. Yicara mu gikari. Akava hasi. Wese ukata. Ubu hamwe mwashakaga. None tukore mu rubavu no ku kuboko bamutemye se Rube. Ngo? Hari mu rubavu no ku kuboko. Barakubeshya. Ntajya n'umuntu ukubeshya none. Ase sinamwiboneye. Uretse gake. N'umuyobozi wese uzareba cyangwa azajya kumukura muri moruga. Ugasanga hari ahantu hamwe yakomeretse. Sibyo? Yagiye ku ntebe agwa hasi. Gukora amaraso yuzuye ibikuta byose. Mwabonye ibikuta byuzuye amaraso. Ntabwo wabonye ahantu babaga inkoko. Ndakubajije. Yego narahabonye. Inkoko ntabwo itera amaraso. Iratera amaraso atahita asimbuka birumvikana. Agwa hasi. Icyuma gikubye. Wakebye ijosi gusa. Ijosi gusa wakebye. Uzajya wese kumukura muri wowe. Nta nubwo nakujejeho rimwe kenshi, ni rimwe ryonyine. Iyo ugiye kumwambika akantu mu ijosi. Oya, nasugiye kumusubiza inyuma kubera. Yabaye nyine yavuze ngo yagiye kumwambika, yamubwiye ngo ngwino nkahoberana, ngwino nkwambika akantu mu ijosi. Bagiye gutaha. Ngo nyine nibwo yahise amucishamo icyuma. Mbese urakuko yari afite mu ntoki. Kandi aho yakingisha hanze. Barimo basohoka, barimo gusohoka. Sha mwana buriya iyo umuntu ajya gufata umwanzuro nk'uwo. Yarababaye wa muntu we. Mbere y'uko uriya mugabo wishe Diane arwanya inzego z'umutekano ngo bamurase, yabanje kwigamba buryo ki iki gikorwa cyo kwica Diane yagikoze. Ni nyuma y'uko aya majwi agiye hanze, amakuru avuga y'uko uyu mugabo yabwiye Diane ngo ahindukire amwambika umukufi mu ijosi, arangije ahita aramubaga mu ijosi. Amakuru avuga ko abangaba bombi bari bamaze igihe badadameranye neza, nyuma y'uko uyu mugabo yagerageje gutereta inshuti ya Diane, Diane ikaza kubimenya, hanyuma bakaza gushwana, ndetse na screenshot Diane akazimwereka. Uyu mugabo ngo barahuye, ngo bagiye kuganira kuri iki kibazo ngo bagire ibyo bakemura banatunganya, ndetse ngo nyuma yaho aza kumusaba yuko yamuhobera nk'uko byari bisanzwe, ngo buri uko bajyaga gutandukana byarabagaho ko bahoberanaga. Rero amaze kumuhobera yamubwiye ati hindukira, ngufitiye surprise nshaka kuguha. Yari ameze nk'aho agiye kumwambika umukufi, hanyuma rero aza kuba amucishaho icyuma. Nuko nguko Diane yaje kuba yitaba Imana. Reka nze ngukinire izi clip wumva aya majwi, gusa biteye ubwoba, biteye ubwoba, biteye ubwoba cyane. Nguko uko bimeze hano. Inashyuye mpatugwa update y'inkuru yose igeze hanze. Ntugende udakoze subscribe.